Wakanda ni izina ry'igihugu ako kanya abanyafrika bahise bibonamo cyane vubaha igihugu cyose cyabaga gifite icyo kigezeho mu buhangange runaka no kwiteza imbere muri Afrika. Abantu ntibaburaga n'ubundi kukigarukaho bagira bati kiriya gihugu ni Wakanda neza neza. Wakanda ni izina rero ry'igihugu gihimbano kibarizwa muri Afrika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara, cyatekerejwe n'icapiro bavo comics muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Wakanda ni naryo zina rero ryahawe igihugu nk'icyo muri film Black Panther yo mu 2018. Ariko igihugu cya Wakanda cyabanje no kugarukwaho cyane mbere mu ruhererekane rw'udutabumbara nkuru Fantastic Four. Mavo Comics basohoye mu kwa karindwi mu 1966. Wakanda yanagarutsweho nanone mbere ya Black Panther muri Captain America Civil War mu 2016. Naho mu 2018 n'ubundi Wakanda ibigihugu kigarukwaho muri Avengers Infinity War na Avengers Endgame mu mwaka ushize 2019. Ni igihugu buri gihe kigaragazwa nk'ishyanga ryihariye mu iterambere n'ikoranabuhanga ritabarizwa handa hariho hose mu isi. Kuba muri ibyo bitekerezo ari igihugu kibarizwa muri Afrika, Wakanda ni izina ritabura na rimwe guhuzwa n'ubuhangange bw'igihugu runaka ku mugabane wa Afrika. Wakanda kandi aba ari n'igihugu gifite ibuye ry'agaciro ryihariye ritaboneka handi nanone hariho hose mu isi. Iryo rikaba vibranium. Ibuye ry'agaciro ariko nanone ry'agatangaza rigaragazwa nk'irishobora kwakira no kubika ingufu nyinshi cyane ziri kinetic. Ubwizo zikaba zazindi yo vibranium iba yasohora ku ngano nini, ni ingufu ubundi ikintu cyose kiba cyagira kizikomora ku muvuduko kiriho. Nitwabura kandi kwibuka Chadwick Boseman wabaye superhero muri Black Panther uheruka gupfa mu kwa munani k'uyu mwaka mu buryo bwatunguranye cyane kuri benshi, ariko yaramaranye uburwayi igihe kinini nubwo yagiye yihagararaho cyane ntibigaragarira abandi. Amateka yose ahuzwa rero n'iki gihugu gihimbano cya Wakanda n'ubundi cyakomeje kugenda kigarukwaho giricyo, nibyo bigiye gutuma muri Ghana bubaka umujyi wa gatangaza ugiye guhabwa izina rya Wakanda City of Return. Ni igitekerezo giteye gite umujyi w'Uzaba umaze iki? Byumve muri iki kiganiro Wakanda City of Return. Umujyi wa Cape Coast muri Ghana uzwi cyane muri iki gihugu nk'agace kihariye k'ubukerarugendo gasanzwe gakurura benshi baturuka imihanda yose y'isi, ariko byagera kubirabura b'Abanyamerika aha bakahahindura nk'amaka yabo yihariye, bahasimburanwa kenshi ari benshi bashoboka ku mwaka, bahakururwa n'ibirango bitandukanye bijyana n'amateka y'ubucakara kuko hahoze amasoko magari yahurizwagaho miliyoni nyinshi cyane z'abirabura b'Abanyafrika babaga bavanywe mu bice bitandukanye by'umugabane mbere yo gupakirwa mu mato bajyanwa mu bucakara nyine muri Amerika. Aka ni agace gasanzwe kabarizwa ku nyanja ahangaha muri Ghana. N'ubu karacyagaragaramo inyubako zitandukanye zahoze zifungirwamo bubacakara n'ibindi birango byinshi by'ubucuruzi bw'abacakara. Guhera igihe ubucakara bwacikaga bukarangira na Ghana yahoze ari Gold Coast ikigenga, Abanyamerika benshi cyane birabura ntabwo basibye kuza gusura ibi bice bya Ghana baturuka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kimwe n'abava mu birwa bya Caraïbes. Ni amateka y'ubucakara n'ubu ndahabakururira. Mu mwaka ushize w'2019 Ghana yatangije ikiswe The Year of Return, ibikorwa bitandukanye bigambiriye kwibuka uko ababirabura bageze muri Amerika mu bucakara bavangwe muri Afrika. Ni ibikorwa byashimagijwe cyane binaterwa inkunga n'Abanyafrika benshi baba ku yindi migabane by'umwihariko cyane cyane abirabura b'Abanyamerika. Uhereye kuri iki gikorwa hatangiye gutekerezwa ubundi buryo ibi byose byashyirwa ku rundi rwego, maze umujyi wa Cape Coast muri Ghana usinya n'amasezerano y'ubwumvikane na Africa Diaspora Development Institute ADDI hamwe n'ibindi bigo bibiri byo muri Ghana amasezerano yo kubaka umujyi ugezweho cyane wakabari uzitwa Wakanda City of Return. Niryo zina uyu mujyi uzahabwa inyito n'ubundi bakomoje ku gihugu cya Wakanda gitekerezwaho akabari nacyo gikinwaho film Black Panther. We are here today to celebrate a momentous occasion, an occasion that has been called upon by our very own President Nanado. After having declared 2019 the year of yahoze ahagarariye umuryango wa Afrika yunze ubumwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni nawe washinze Africa Diaspora Development Institute, atubu twahurijwe hano no kwizihiza igikorwa kizagira ingaruka nziza cyane ku hazaza, igikorwa cyanashyigikiwe cyane n'abantu batandukanye barimo na Perezida wacu Nanado. Mureke rero dukomeze dufatanye dushinga uyu mujyi uzaba ubuturo unakira abakomoka kubahoza ari abacakara, aho bazajya bagaruka kwirebera aho abacakara batuzwaga mbere yo kwambutswa inyanja. Ni umujyi uzatuma baduhinduye abacakara babo mu gihe cy'imyaka isaga 100 bakorwa n'isoni mu buryo budasanzwe. Tuzabareba mu maso tubabwire noneho ko birangiye ari twe tugeze ku ntsinzi mu gihe bazabona abakomoka kuri abo bacakara bavuye mu Burayi na Amerika iyo ngiyo baza muri Cape Coast, aho tuzaba twarashinze Wakanda City of Return, bakagura amazu
bakahatura ahantu busanzwe basekuru babo bagiye barundanirizwa ari nka gereza bahambirijwe imigozi n'iminyururu mbere yo gupakirwa amato ngo bajyanwe bunyago mu bucakara none aba bakomokaho bakaba bagiye kuhatura nk'iwabo ku butaka bwabo noneho bigengaho n'insinzi ikomeye sinzi niba mubyumva ubu rero ku mugaragaro tugiye gutangira kubaka Wakanda City of Return muri Cape Coast. We are here to talk about the establishment of the Wakanda City of Return in Cape Coast, starting with the very place that our ancestors were taken out of our beloved country. Iyi yose ikaba imishinga igambiriye guteza imbere umurage n'umuco w'ubukerarugendo bushingiye ku mateka ya Afrika. Ghana by'umwihariko rero yabigize ibyayo binajyana n'uko ari igihugu n'ubundi gisanzwe gifite byinshi mu bisanzwe bifatwa nk'ibirango ku mateka y'ubucakara bwakozwe kuri uyu mugabane. Ni muri ubu buryo Wakanda City of Return ari umujyi uzahinduka w'ubukerarugendo buhambaye ku mugabane wa Afrika. Iyi Wakanda City of Return ikazaba ahantu hihariye cyane bigaragara neza ko hazajya hakoranira abantu benshi cyane bafite inkomoko ku mugabane wa Afrika ubu barimo n'ababarizwa ku yindi migabane bakaza mu bukerarugendo no kugerageza gushora imari yabo muri Afrika bakajya n'inama mu byakorwa ngo iterambere ry'umugabane rirusheho kuzamuka kwihuta no kugerwaho. Wakanda City of Return ni umujyi uzakusanirizwamo inyandiko z'amateka ya Afrika muri rusange aho abazajya baherekeza batazabura n'ubundi kuhasanga amateka yose ya ngombwa ku mico yo mu bihugu bitandukanye ku mugabane wa Afrika. Wakanda City of Return igiye kubakwa mu nkengero za Cape Coast ni igikorwa kizanayoborwa n'urugaga rw'abikorera muri Ghana ikazahindurwa umujyi w'icyitegererezo ndetse hazubakwa na hoteli z'inyenyeri eshanu hubakwa ibitaro n'ahantu hagariho imyidagaduro n'ibyumba bigari cyane by'inama akaba ari naho byihariye hazimurirwa icyicaro gikuru cya ADDI Africa Diaspora Development Institute. Ku nshuro ya mbere rero Abanyagana bagize uruhare rukomeye mu kuvana Wakanda mu bitekerezo ibitabo na za filime ikaba none higiye guhinduka ahantu hariho hazwi hafatika kandi hagendwa Wakanda City of Return muri Ghana nta kabuza hazaba hamwe mu hantu hazwi cyane kandi buri wese yifuza kugera ku mugabane wa Afrika. Ntibigusaba ubu kuva aho uri ngo ugiye kurangura utega indege cyangwa ngo uhangayitswe n'amakuru make udafite ku bicuruzwa kuva ku kurangura kugera ku bwikorezi bwabyo. Niyo mpamvu Speed Freight turi hano dutanga serivisi z'ubwikorezi mu ndege n'amato mu nyanja ku butaka naho turahari mu mihanda miremire iva ku byambu bya Dar es Salaam na Mombasa. Dufasha abacuruzi kubona ibyo bakeneye kandi byujuje ubuziranenge ndetse tukabafasha no kubona visa zibazana mu Bushinwa. Dutumikira kandi abacuruzi baguze n'abantu batazi ibyo tukabibakorera bitabasabye kuza mu Bushinwa. Umucuruzi ashobora gusura urubuga rwacu wa@speedfreight.rw akaba yaranguriraho ibyo ashaka akanishyura ari Kigali. Si byo gusa kandi ashobora gushyira amafaranga ye kuri konti zacu Kigali tukayamutangira ku basuppliers be hano mu Bushinwa cyangwa akaba dutumaho. Ashobora kandi no kutwifashisha tukamushakira abafatanya bikorwa bizewe mu bijyanye n'ibyo akora. Speed Freight dufite ibiro yiwe na Guangzhou mu Bushinwa tukagira ibindi Dar es Salaam muri Tanzania ni Kigali mu Rwanda. Speed Freight. Twese duharanire kugira umubiri ufite ubudahangarwa. Ibyo ni ibigerwaho turi indyo yuzuye ikungahaye kandi ku ntungamubiri zose. Nta kiribwa na kimwe cyakugeza kuri urwo rwego kuruta spirulina. Niyo mpamvu ikigo HFC Limited cyahisemo guhinga no gutunganya spirulina kugira ngo abanyarwanda twese tuyibone mu buryo bwizewe kandi butworoheye. Mu ntungamubiri ziboneka muri spirulina twavugamo ibyubaka umubiri ku kigero kiri hagati ya 50 na 70%, ibivumbikisho ndetse na acid ituruka mu bivumbikisho fatty acids biri ku kigero cy'amagarama 3.6 muri garama 100 zifu ya spirulina, hakabamo ibitera imbaraga nabyo ku kigero cy'amagarama za vitamini ndetse n'imyunyungugu, hakaza n'ibikatsi fibers ndetse n'ibindi. Spirulina ikiribwa n'ikinyobwa mu buryo bwihariye. Nkubwo ibitunga umubiri cyangwa proteine biboneka mu magarama 100 gusa ya spirulina bingana n'ibiboneka muri garama 500 zose z'inyama. Spirulina ikagira ubutare cyangwa iron bungana n'ububoneka mu bisorori bitatu bya epinari, hakaza beta-carotene ingana n'iboneka muri karoti 18, vitamin A ingana n'iboneka mu biyiko bitatu byose by'ingano zidaseye muri spirulina, potassium ingana n'iboneka mu bisorori bitatu by'umuceri, calcium ingana n'iboneka mu birahuri bitatu by'amata. Wariye cyangwa akanywa spirulina acu kubiri no kurwaragurika kuko imufasha kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri we, ikarwanya umunaniro ukabije, kubura amaraso cyangwa kugabanuka kwayo ndetse n'ibindi byinshi. Spirulina ni nziza cyane ku bantu bose bakora siporo kuko ibafasha gusigasira utunyangingo fatizo tw'umubiri cells.
inafasha abafite ubwandu bwa sida kuzamura abasirikare b'umubiri. HFC Limited tugufasha kubona spirulina bitakugoye. Mu mujyi wa Kigali wadusanga muri City Market ndetse no kuri Chic mu iduka ryitwa Healthy Home imiriri hamye. Mukaduhamagara kandi no kuri 0 7 3 7 6 63 23 cyangwa kuri 0 7 8 6 12 10 HFC Limited.